Krista, kuzgo bavandimwe nibaje Yohani umutwa makumyabiri kuronkwa mirongo itatu atubwira ko Yezu yakoze ibitangaza byinshi cyane imbere y'intumwa ze, ati ibi byanditswe kugira ngo nimushobora kubisoma mukabikurikiza mukemera ko Kristo ari Nyagasani muzigiremo ubuzima bw'iteka. Nyuma rero ku mutwe wakurikiyeho ku murongo makumyabiri na gatanu aravuga ati Yesu yakoze ibitangaza ibimenyetso byinshi cyane imbere y'abigishwa be, ati nawe mu gihe cye, ku buryo noneho uramutse wanditse ibitabo by'ibyo yakoze, ati ntiwabona n'isi yose ntiwabona aho bigeze. Noneho ibaze rero ko yabivugaga mu gihe Yesu yari akiri muri iyi si, noneho utekereze ibyo amaze gukora kuva yaduka mu bapfuye kugeza kuri uyu munsi nimo mbaganiriza uko bingana. Ariko noneho aya magambo Yohani Mutagatifu yavuze ku Nyagasani Yezu Kristu ushaka washyira ku mubyeyi Bikira Mariya. Bikira Mariya nawe mu bana be n'abana be aribo twebwe, ibitangaza akora ni byinshi cyane ku buryo uwarondora kimwe kimwe cyangwa ibikorwa bye ntiwabona isubikwizamo. Niyo mpamvu twifatira tumwe tumwe umuntu akarushaho kuzirikana byagufasha ukarushaho gushimira Imana no gusingiza Imana, noneho ukanasaba ko uwo mubyeyi Bikira Mariya agumya kugaragaza ko turi kumwe koko nk'abana be muri iyi si, tuba tutari twenyine. Nimugoroba mbafitiye ibitangaza bibiri cyangwa se mabonekerwa abiri uwo mubyeyi, kuko nacyo ni igitangaza kubona ijuru riza kudusura. Ibonekerwa rya mbere ni ryabereye i Pomé, ni mu Bufaransa. Irya kabiri nako ni rimwe ni uwo nguwo Bikira Mariya w'i Pomé nyine, aho ngaho hari mu Bufaransa, ni nawe waje kuza kugaragarira mu gihugu cya Libani, ahandi hantu hitwa Beshwati. Mu Bufaransa yiyeretse abana bane, noneho ahagarika n'intambara, reka n'intambara, ageze ahangaha muri Libani Beshwati, noneho abonekera umwana w'umuyisilamu n'abandi bana b'abayisilamu baziraho, noneho biza kugera no ku bakuru, noneho haba umwanya wo guhuza iyo miryango yombi, abakristo n'abayisilamu cyane cyane b'abasuniti. Reka ariko turebe uko byagendekeye hariya ipome byagenze bite, ipome byagenze bite, ipome ubwo turi mu gihe cy'intambara, yemwe ndetse abasirikare b'Abadage bitwaga abapurise bari bafashe igice kinini cyane cy'Ubufaransa cyegereye Ubudage. Murabizi hariya hitwa ha Lorraine, igihe cyinshi cyane habaye harafashwe n'Ubudage, nibo twaririmbaga ngo ampasapayera Lorraine. Mu by'ukuri kwari uku, yari nk'ikintu cyakuba nko kwibuka kuko indirimbo zahimuye mu icyo gihe cy'intambara, kariya gace kose k'Ubufaransa karafashwe n'Abadage. Muri iki gihe hafashwe n'Abadage ahantu hitwa Pome muri iyo cyerekezo, naho ngo abasirikari b'Abadage bwacyaga bari bwigarurira ako gace kaho ngaho kari gasigaye, noneho ahandi hose barahafashe nyine barabigarurira. Uwo munsi rero ku 17 z'ukwezi kwa mbere mu kihe magana ane na 71, umugabo w'umuturage wari aho ngaho ari gutegura hamwe n'abana be barimo bakora kuyobora ko bagira kurya amafunguro ya nimugoroba, noneho haza kuza umuntu w'umushyitsi w'umudamu, ahageze mu gihe batangiye kuganira nyine n'abo bana na se na nyina barimo bakora imirimo yo mu rugo, umwana umwe aravuga ati reka nisohoke njye kwirebera uko hanze hameze. Umwana akitwa rero Eugene arasohoka ajya hanze ngo ajye kureba uko bimeze. Agiye kubona ngo abona hakurya aho ngaho inzu yari imbere ye hagaragara ijuru ribaye nk'irikinguye mu by'ukuri imbere ye. Agiye kubona abona hagaragaye ngo umugore mwiza cyane rwose, noneho ngo ateze ibiganza nk'ushaka nk'ugiye kwakira.
kandi ngo aza amusekera ari gusekera nde amwana witwa Ruhene. Uwo mugore ngo yari yambaye umwenda w'ubururu uriho utunyenyeri, noneho ku mutwe ngo hari ikamba ryiza cyane rya zahabu, noneho ku birenge bye yambaye inkweto z'umukara nako z'ubururu. Noneho mu by'ukuri mu bigaragara yari ameze rwose nk'uri mu kintu, hari inyenyeri eshatu dukoze nka triangle, impande eshatu, imwe hejuru indi iburyo n'ibumoso, ariko aho amaboko agarukira. Umwana nawe rero ngo aramusekera, umwana w'ijana nawe ngo aramusekera, amusekeye mu by'ukuri bonekerwa n'iryo ngiryo, ni uko uwo mugore mwiza yagaragaraga aseka, noneho umwana we aramusekera. Noneho wa mwana rero murumuna wa Eugene cyangwa mukuru witwa Yozefu nawe araza aje kureba ibyabaye kuri murumuna we cyangwa mwene nyina, nabona wa mugore mwiza. Abo rero ngo n'ababyeyi barababahuriye, rega bahagezeho barakanura amaso wapi, ndetse na nyina wajya gushaka n'amayineti kugira ngo ashobore kureba neza ntiyagira icyo abona. Icyakora nyina umutima urambwira utari kujya kureba ukuntu batabaza ababikira hariya ku ishuri baze batubwire ibintu ibyo ari byo. Ariruka rero abwira ababikira baraza, ababikira bahageze ntibagira icyo babona, ariko babona abana bo batangaye cyane bameze nk'abari kureba rwose ibitabonwa n'amaso y'abantu. Noneho umuryango wari wegiye wari abaturanyi bari aho ngaho hafi nabo baraza. Bamaze kuhagera rero baza nabo bafite abana batatu bahageze, babiri muri bo bato, nabo babona wa mugore mwiza cyane, mu gihe abakuru bo ari ntacyo bari kubona. Bikira aravuga ati ubwo ariko ntimeze tujye guhamagara padiri mukuru. Bariruka bajya guhamagara padiri mukuru. Padiri mukuru araza, ahageze ahita yumva ko ibyo bintu kumubwira ngo kwa Barbedete ni se w'abo bana nyine kwa Barbedete ni se wa Eugene na Yozefu, noneho baravuga ati kwa Barbedete habaye igitangaza. Padiri ati reka ari igitangaza, ati abana bari kubona Bikira Mariya. Nuko rero Boroke nawe araza, ahageze yiruka icyo yakoze ni uko yahageze yinafasha abantu gusenga. Yabonye abakristo bahakoreye hamaze kuboneka abantu benshi, abana ngo bari abatandukanyije abashyire ku ruhande, noneho baza kuvugira icyarimwe. Bamaze kuba bane bose bavugira icyarimwe bati murebe ikigiye kuba, hari ikintu kidasanzwe kigaragaye. Mu by'ukuri abana ngo bari babonye iki? Bagiye kubona babona ikintu kimeze nk'uruziga, ariko uruziga rukoze nk'igi rukikije wa mugore mwiza. Noneho muri urwo ngo hahita habonekamo amabuji ane, matabaza ane, abiri hejuru andi abiri hasi, ahagana mu rukenyero rw'uwo mugore mwiza n'ahagana ku ntugu ze haboneka amabuji abiri ariko ataka. Noneho izo buji rero nyine ziri aho ngaho nta bandi bazibonaga, n'abana bonyine bazibonaga, ariko muri iyo paruwasi umupadiri mukuru waho witwa Gerin ngo kuva yahagera yabwiye abakristo ati mwa bakristo mwe, iyi ntambara ntabwo izakizwa no kohereza abana banyu ku rugamba, dore ko hari harabuze abana 37 muri iyo minsi batazi n'iyo bari ngo baragiye ku rugamba, bamaze iminsi batazi iyo. Ahubwo ati ikizatukiza iyi ntambara ni ukuvuga ishapure nk'uko Bikira Mariya yabivuze i Rudi. Nubwo rero bakajya bavugaho ishapure buri munsi mu kiliziya no mu miryango bahaguruka kugira ngo bajye basenga bavuga ishapure. Uwo mupadiri yari afite ikintu kidasanzwe cy'uko yari afite buji mu kiliziya igihe cyose bajya gukora iryo sengesho, agacana izo buji iruhande rw'ishusho ya Bikira Mariya. Abana bakavuga ati turi kubona amabuji ane asa nk'andi padiri mukuru ajya acana mu kiliziya. Noneho abantu bose baratangara
ariko basa nk'abatangira kuvuga ati si abana bo ntibasaze ntibari kuvuga ni ibiki kanya bumva wa mwana witwa Eugene ngo umubyeyi ararakaye kuko bumva ba nyine bararangaye bumva ngo umwana yahise abona ko Bikira Mariya ahinduye isura umubyeyi ararakaye noneho kanya padiri aravuga ati dusenge tuvuge ishapure batangiye rero barasenga mu gihe bari kuvuga ishapure ngo Bikira Mariya nawe agasa nk'uri bu ntavuge ariko ibiganza byo bikerekana ko ari kubashishikariza kugumya gusenga bagumya kuvuga ishapule ariko noneho ngo rya kintu kimeze nk'igikayaga kizamuka nawe azamuka arimo uhazwa inyeri nyinshi cyane zimwuzura inyeri nyinshi cyane zuzura kuri wa mwenda yari yambaye ibi ni ibintu byiza cyane kubonekerwa na Bikira Mariya akaza agaragara ko yakora inyenyeri zimukikije twibutsa rozwe 12 ziri ku ikamba rye ariko izi nyenyeri ni urumuri rw'Imana ruba rugenda rumurika hirya no hino mu by'ukuri mu gihe yesu bavuga ko inyenyeri zishushanya roho mutagatifu bwe mu gihe bagumya basenga ariko banashyiramo indirimbo burya kenshi nagiye mbona ahantu hose Bikira Mariya agenda abonekera abakristo bagaruka ku isengesho ariko n'impano y'indirimbo ikaza ubwo rero padiri yateraga indirimbo tumva abana aravuze ngo dore murebe ibintu bigiye kuba ikintu cyari kigiye kuba ni kagiye kubona ahantu ikintu kimeze nka bande nini ikintu kimeze nk'umwenda ariko kirambuye urabona nyine bande irambuye noneho imwe ngo ijya hejuru ku gisenge indi ijya hasi ku birenge bye abana mu gihe barimo barabona hari inyuguti ziriyanditse baturutse bya bindi byo mu gitabo cya Daniyeli aho wa mwami yagiye kubonana ku rukuta ibintu birimo biriyandika amagambo ahubwo ntateye ubwoba aho ntabwo yari ateye ubwoba bagiye kubona abana babona inyuguti ya ma inyuguti ya a n'inyuguti ya i n'inyuguti s bivuga ngo me kinyarwanda bavuga ngo ariko ya nyuguti guma aho ngaho kuri wa mwenda igihe cyakaba nka kirekire kugeza ubwo ngo haje kuza uwitwa Yozefu Babin wawo noneho umuturage utambukira ariko avuye aho abasirikare b'Abadage baherereye bitegura gutera nyine umujyi wabo nongo bawufate noneho mu gihe wa wundi akeye avuga ati nyamara musenye cyane mukomeje tipriye tuko abasirikare b'Abadage basize inyuma hariya kandi iri joro baraza iryo jambo rya priye bavuga ngo musenge ryo riba ryegereye yama ya me ya ariko bavuga ngo ariko musenge noneho baragumya barasenga rero ku buryo ngo hari igihe cyageze rwose barangije kuririmba Magnificat yumvise ko yanyu bangize kuri Magnificat yiyandika interuro ivuga ngo mes prier mes enfants Dieu vous exaucera un peu de temps bana nyamara bana banjye nimusenge Imana izumva isengesho ryanyu vuba bana banjye nimusenge nyamara me nyamara bana banjye nimusenge Imana izumishije isengesho ryanyu vuba aya magambo Bikira Mariya ari kuyatubwira natwe aho kujya mu mpaka aho kujya mu bwoba aho kujya mu gusigana ku by'intambara iza Kongo izo muri Isirayeli izo muri Ukraine izo muri hirya no hino ku isi aho kujya kwibaza ku by'amatora muri Amerika bizagenda bite bizahinduka bite aho kujya kwibaza ngo mbese Roma bimeze bite izi sinode ziraganisha he cyama yari kutubwira ngo nyamara bana banjye nimusenge Imana izo isengesho ryanyu vuba aha ngaha ibyo byose bibakize niko byagenze rero ibintu byabaye ipome ni igitangaza nkuko byagenze bo barakomeje barasenga bagiye kubona babona ngo barya abana ni bo babona bagiye kubona babona noneho haje inyuguti noneho yanditse ngo mo MON bivuga uwanjye baragumya baririmba bagiye kubona handitse ngo mon fils noneho ingeraho fils bivuga ngo umwana wanjye noneho bose bavugira icyarimwe bati ye turabimenye koko niwe n'umubyeyi w'Imana ni Bikira Mariya niwe watugendereye umwana ari kuvuga nta wundi ni Yezu Kristo ku buryo barangije gusenga ibyo isengesho ryabo
noneho ryajambo ryaje gukora handitse ngo mon fils solace touché, umwana wanjye afite umutima ubumva, umwana wanjye yemera ko isengesho ryanyu rimugeraho. Ntabwo Yezu atumva gutakamba kwacu, ahubwo uko dutakamba dusenga niko na Yezu arushaho kumva isengesho ryacu. Kuko niba natwibwiriye koko ati niba mwebwe muzi guha abana banyu ibyiza bakeneye, iso wo mu ijuru mwibaze koko azabuzwa n'iki guha Roho Mutagatifu amumusabye? Vango rero umwana w'Imana, umwana wa Bikira Mariya yumva amasengesho yacu, ariko twebwe ntidusenge kubera ko Imana izuzuye isengesho ryacu vuba aha bidatinze. Ubwo barakomeje barasenga, bagumya kuririmba, noneho biza kurangira rero Bikira Mariya yongeye kuba kwa kundi yari ameze mbere. Ariko noneho hagiye kuza ikintu kindi gishya, ni uko hagize hatya noneho hagaragara bagiye kubona, bagiye kubona abana babona umusaraba, umusaraba rwose w'umutuku, noneho nawo nyine kuri Bikira Mariya, noneho hejuru y'uwo musaraba handitse ngo Yezu Kristu. Bikira Mariya afata umusaraba awereka abana, mbese nko kubaha umugisha akoresheje umusaraba. Kuri wa musaraba rero ngo habaho inyenyeri iragenda icana ya mabuji uko ari ane yose araka. Ubwo rero imbaga yo igumya gutangara, uko abana barabivugaga imbaga igatangara, ariko igagumya gusenga, ubwo ntibayibonaga. Noneho mu gihe barimo basenga rero ubwo abana bagiye kubona, ubwo bagumye basenga bagiye kubona, abona hari ikintu kimeze nka shifu, kimeze nk'icyo guhanagura, gihanagura ya magambo ya bwa butumwa. Bagiye kubona abona haje umwenda munini uturutse hasi ugenda uzamuka utwikira Bikira Mariya. Igihe kiragera babona abana byose barabibuze, byose babibuze. Rero Padiri mukuru ati ese hari icyo mukiri kubona? Abana nta kibazo, nta cyo mugitereka dati nta na kimwe tukiri kubona. Urumva rero ibonekerwa n'uko ryagenze, nta jambo rya Bikira Mariya na rimwe ryasohotse mu kanwa ke, nuko gusa yigaragaje asekera uriya mwana wa mbere n'uwa kabiri, haza uwa gatatu, haza n'uwa kane. Abo bana bose bagira batya babona Bikira Mariya. Icyakurikiyeho rero nuko nyine hahise haza abantu benshi baza kuhasengera. Noneho hano hari ikintu gikomeye rero, barya basirikare b'Abadage bagomba gufata kariya gace bahise basenya inkambi yaho bari bari ngo barigendera. Umwaka wakurikiyeho kariya karere kose kahariya noho karabohorwa kongera kuba k'Abafaransa. Barya abasore bari barabuze 38 bagaruka bose ipome ari bazima, ari ntacyo babaye rwose, kandi hari mu gihe cy'intambara. Ku itariki ya kabiri rero z'ukwa kabiri mu gihumbi kimwe magana inani mirongo irindwi na kabiri, ubwo hashize umwaka umwe, Musenyeri wa hariya yakoze ankete barabikurikirana, nuba byari ibintu bibaye nk'ibyihuse ariko bifite ibisobanuro, abana babonekewe, intambara irahagaze. Padiri mukuru yari ahibi ari gukurikira ibiri kuba byose. Hakurikiyeho kubaza abana noho barabyandika. Uko maze kwibagezaho niko iyo histoire yagenze. Ni ukuvuga ngo guhera kuri tariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere 25 z'ukwezi kwa mbere, intambara yari yamaze guhagarara, abantu bose basubiye iyo bavuye. Umwaka wakurikiyeho rero nibwo Kiliziya yemeje rwose ko turemeza rwose ko umubyeyi Bikira Mariya yabonekeye abana uko ari bane: Eugene Barbedete, Yozefu Barbedete, Françoise Richer na Jeanne Marie Labosse, ko yabonekeye aho ngaho hitwa Pome. Urabizi rero ko n'uyu munsi hari ahantu hitwa Pome, buri mwaka hajya abantu bakabaka 400,000 b'abagenzi bahire bajya gusura aho ngaho Bikira Mariya yabonekeye. Igishusho rero niho nyine igitangaza cya kabiri gifatira, kuko ntabwo ari igitangaza kindi gishya, ahubwo ni ishusho y'ipome, ishusho ya Bikira Mariya w'ipome ya Bikira Mariya nyine, kuri kuntu maze kumubabwira. Urumva nyine kujya abahanga
abatora ugira bityo bagakora ishusho noneho bakayishyira ahantu icyo bityo yabaye ikome wambaye icyo gishura cy'umutuku ufite umusaraba mu gituza umweretse abana nyine abaha umugisha akaba afite ikamba rya zahabu yuzuye utunyenyeri twinshi ku mubiri hose iyo shusho yari iri muri kiliziya yo muri Libani ahantu bita Befuwati. Befuwati muri Libani hakaba hari agakiliziya gato ubundi akona kariya karere ka Libani aho ngaho ni mu gace k'abayisilamu b'abasuniti ariko hari agaparuwasi k'aho ngaho k'abakristu b'amaroniti bisa b'amaronite urabizi bakorana na Roma. Turimo kandi mu mpera z'ukwezi kwa kane ibihumbi bibiri na kane numva ni mu gihe cyacu abagenzi babiri bakomoka mu gihugu cya Yorudaniya b'abayisilamu b'abasinite babiri ni ukuvuga umwana na se umwana yitwa Mahamad Ali Hawadi na se ubwo binjira nyine muri bari bagiye gusura mu nshuti wabo wo muri ako gace ariko noneho w'umukristu wo muri paruwasi ya Befuwate noneho ajya kubatembereza abageza no muri kiliziya yabo noneho uwo mukristu w'umaronite amaze kwinjira muri kiliziya y'iwabo urumva ikibazanye ni ukureba gusa kwirebera iyo kiliziya ya iri aho ngaho kiliziya gato kari mu giturage iyo ngiyo Befuwate mu murenge w'abayisilamu ariko hakaba harimo na kiliziya y'abakristo muzi ko uretse ibyateye inyuma by'ibyo abaduteje abiswe ngo ni abateroriste ngo ni intambara y'abateroriste n'abaki mu by'ukuri urengo iterabwoba mu by'ukuri ubona ko ari ibintu byagiye biremwa mu myaka myinshi cyane abayisilamu n'abakristo babanaga ntanduro ngibyo twese turabizi mu mijyi twari dutuyemo habaga nk'abayisilamu ndibuka i Kamembe nakundaga kujya kwirira umuceri w'ipirawu kwa ba Fanta no kwa ba Tonike ukagenda rwose ukabona nta kibazo ariko ubu nyine haje kwaduka biriya bya akenshi biterwa n'abangaba basanzwe nyine bateza intambara ku isi bakavurunga abantu bagahita babyutsa umutwe bagasenya ibihugu ubundi bagateza induru kumva ngo havutse ngo hari Shababu ngo hari Kayida ngo ibiki ntumbaze ariko ubusanzwe n'abanyalibani aba ngaba kuri paruwasi yanjye hano harimo benshi bababwira ati imyaka yose twabanye mu mahoro ibi by'induru byadutse muri iyi myaka ya nyuma kuva aho urukuta rw'i Berlin ruhirimiye kuva ngo kuva aho biriya cyitwaga Uburusiya URSS gihirimiye ati nibwo havutse izi nduru kubera ko abateza intambara ku isi baba bagomba kubona nyine aho bavuyaga kugira ngo babone uko basahura muri Libani rero muri kiriya gice muri kiriya gice ndi kubabwira cya Befuwate babanaga neza ku buryo kujya gusura urusengero rw'abakristo no kuba ushobora kujya mu musigiti ukareba uko basenga ntabwo cyari ikibazo muri uwo murongo rero uriya mwana na se bajyanye n'uriya mukristo mu gusubira kiliziya bageze muri kiliziya rero bumva icyatwaye ni uku n'amatsiko n'abagenzi nyine ba baturisiti bari kwirebera buro bari kureba ibirimo bari kubona aho gakiriziya kubatse ibihumbi magana inani na mirongo itatu bari kubagezemo barabona aritari bakubaza se biriya ni ibiki bari kubona ishusho ya Bikira Mariya utasamwe icyaha bari kubona aritari ikikijweho n'amashusho abiri harimo iyo ya Bikira Mariya w'ikome n'indi shusho ariko zose za Bikira Mariya noneho mu gihe barimo baganira ibyabo babazanya wa mwana we Mahamad El Hawadi abaza ikibazo kidasanzwe abaza uwo mugabo bari kumwe na se nyine amwita Tonto nk'uko bisanzwe Tonto François ngo yitwaga Franco Tonto François uyu mugore uri kunsekera yitwa nde uyu mugore uri kunsekera ni nde urumva abandi barimo bariganira bareba umwana we noho yarangajwe na ya shusho Bikira Mariya y'ikome ngo uyu mugore uri kunsekera ninde noneho nyine Tonto François arahindukira yibaza ibyo ari byo umwana arongera arabaza ati none se
iyi stati ishusho yabikira Mariya ishusho nyazi byari byo mu Isilamu iyi shusho itometse ku mashanyarazi kwiri kunsekera hano ibyo bibazo nyine bituma havuka ikintu kidasanzwe kibazo umwana afashwe n'iki ko abandi babona ishusho nta kibazo ifite uyu mwana afashwe n'iki mu gihe harimo babyibaza rero wa mwana ngo akubita ipfukamiro hasi arapfukama arapfukama no mu gupfukama atangira gukora isengesho abo bandi badashobora kumva aho rikomotse isengesho ngiye kubasomera amagambo kuko ni amagambo ashimishije cyane mu nyihanganire nyasomo Ninde akuramutsa wowe Bikira Mariya umwamikazi w'isi umwamikazi w'amahoro umwamikazi w'urukundo abasaza n'abana n'abagore barimo baricwa hirya no hino ku isi kwizana instore zana ayo mahoro kwiza ayo mahoro n'urukundo ubwisanzure kuri iyi si yose wowe mwamikazi w'amahoro umwana w'umuyisilamu arapfukamye mu gihe ababyeyi bakirimo kwibaza ibyari by'uko bigenze ahise avuga isengesho ati ndakuramutsa wowe Bikira Mariya mwamikazi w'isi umwamikazi w'isi umwamikazi w'amahoro n'urukundo dore abasaza dore abana dore abagore bari kwitwa hirya no hino ku isi zana rwose ayo mahoro urukundo bwisanzure bukwire kuri iyi si yose wowe mwamikazi w'amahoro iri sengesho uyu mwana yavuze w'umuyisilamu abwira Bikira Mariya n'uyu munsi niwo mbivuga aya magambo ushaka nawe wasubiraho hamwe nanjye kuko aya magambo rero dukeneye kumva kuruta kumva imbunda kuruta kumva inzangano kuruta kumva amahane ndakuramutsa wowe Bikira Mariya mwamikazi w'isi mwamikazi w'amahoro n'urukundo dore abasaza dore abana dore abagore barimo baricwa hirya no hino ku isi insitore dukwize mwayo ayo mahoro urwo rukundo ubwisanzure kuri iyi si yacu yose wowe mwamikazi w'amahoro amen birumvikana rero ko abamaze kumva aya magambo bose bahise batangara hagati ariko ngo hari umukristo wari waje nyine gusenga mu kiliziya arabegera mu buryo ari kuvuga sinzi ukuntu yasimbutse avuza inzogera ati nyabune mu kiliziya yacu hari kuba ibintu by'ibitangaza afata inzogera arayivuga diri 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 ubwo muntu mu giturage umurenge bose abantu bose barahurura baza kureba ibyo ari byo ubwo rabaje harimo abayisilamu abaje harimo abakristo abaje harimo abaorotodokose abaje harimo amaronita aje bose bakwira aho hantu batangira rero gusenga noneho umugoroba ugera bari aho keza mu gitondo bari aho noneho ibyari agasengero ko mu mudugudu birangira bihindutse kiliziya nini cyane ahaje kubakwa nyine ingoro ikomeye cyane aho abayisilamu aho abakristo aho abantu bo mu moko anyuranye bajya kwakira ibitangaza bahawe n'uwo mubyeyi umwaka rero bakora imitambagiro buri gihe yo kwibuka icyo gitangaza cyabaye cya mwamikazi w'ibefuwate noneho bahubaka rero kiliziya iyo kiliziya baba abayisilamu baba abakristo bose bajya gusengeramo ku buryo buri mwaka muri uyu murenge w'ibefuwate ngo hatabura abantu bakaba mu 400 500 bijyayo bagiye gusaba ibitangaza kandi bagasaba ibitangaza bose abakristo yemwe ndetse n'abo bayisilamu n'abo mu yandi madini kuko bazi ko Bikira Mariya atarobanura bose n'abana be n'abatemera ko ari abana be we ntashobora kubihakana abagira abana be natwe rero muri ibi bihe bikomeye muri ibi bihe by'intambara hirya no hino ku isi muri ibi bihe by'inzangano n'urwikekwe muri ibi bihe abantu barangajwe
n'ibishuko binyuranye cyane cyane bijyana mu busambanyi mu binyoma no mu bwoba, bakaba barabaswe n'ubwoba muri ibi bihe ubona no muri kiliziya kimeze nk'utuvuyo n'ibindi utamenya ibyo ari byo. Nitwisungire umubyeyi Bikira Mariya, ubwo atarobanurira ku butoni twese aratwakira, kandi uko atubwiye ko umwana we afite umutima wumva. Amagambo yavugiye ipome ni amagambo akomeye. Imana yacu ntabwo ari igiti, Imana yacu ntabwo ari ibuye. Imana yacu ifite umutima wumva, ikagira umutima usubiza, kandi wumva isengesho ryacu. Mubyeyi yaragumye dusabire kugira ngo natwe, njyewe nawe, natwe tujye muri uwo murongo, uruhande rw'avugisha kuri buri munsi, uruhande rw'abanza Bikira Mariya buri munsi, kugira ngo ya mahoro, rwa rukundo, uriya mwana w'umuyisilamu avuga asaba, bihagarike intambara zica abasaza, zikica abana, zikica abagore, zikica mva. Ni ibintu biteye ubwoba. Twagira ab'ijuru kugira ngo bakure mu biganza by'abakora intwaro uwo mutima mubi wo gukunda ubukungu kugeza ubwo birirwa bicisha abantu, dukure mu biganza by'abagenga iyi si nabo bakoresheje ubwicanyi icyo kintu cy'umutima mubi, naho bose bahinduke bihane, bapfukame bambare ibigunira, basabe ko isi yacu yahinduka. Uwo mubyeyi natuvuganire, adusabire n'umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.